uko muzi utuntu twutwaro abantu baragenda bakiturira mu byaro ugasanga umuntu yaratuje pipi sinzi cyamuzanye mu mujinya kwicwa n'ubururu cyane imbaraga se yajyagaye urebye ukuntu ateye afite ijigo rimwe ku isura handi nta jigo rimwe inde vuga cyane nago numvishe nuko nuko hari abantu reba ukavuga ngo uyu yajyagaye akwiye kuba tukura imisarani mu byaro akaza mu mujyi pipi niwe mvuga nkeye cyane we yari kuba ari umudahamba nahamba abantu kijya cyiza cyakubita na sare yuzuye ngo aba bose bapfiriye rimwe naba nkora yari gicunga abantu hano wajya gicukura imyobo ngo iki cyasankara cyo nimukireke kifitiye amajigo yombi nta kibazo cyasankara cyarize nimukagikinishe na cya juniya zutse ngo nongere nkice bwa kabiri cyangwa ajye umuntu apfa akagaruka kuyo ni umwice n'umuzimu uzawiciremo hari igimizi twibeshya akaba ariyo yaje tukajyaho n'abantu hari umuntu wambwiye ngo yakuza baramuroza arapfa ngo bamurogere icyangwa ejo ndi muntu Nyamirambo narabanje ndiruka nziko nakazemo kandi yakuza n'ubusanzwe sana rutuma ivu nabonye sana ndavuga ibi ni iki uriya yakuza yaragarutse ni Nyamirambo ngo bamushyiremo kanyukumve kandi akunda gutega hari matimba nimugoroba atanga senkisa ngo bakamugarurire St. Petersburg Russia tugaruka muri wa murwa umwe bavugaga ko gakoma ubundi na mubosi ugomba gusa nabi abantu basa nabi ni abantu nka ba Didi na bayakuza ye natinya kugenda muri boda boda muri Nyamirambo bamureba ukamenya ko rwose yakasiriwe yakuza nawe nuko waba bameze nka rutumivu na mubosi ugomba gusa nabi ibyo ni ingero zifatika mujye mureba yanga biteye akababaro abantu bakangiza umwuga w'umuntu ngo nuko yagiye i Burayi nagarutse sha ntibajya kubyinira mu magunira barakapfa abakobwa beza ntibakishyure muri the one ndabizi se ni ingunguru abasa bahirimanga bajye bishyura hari igikobwa cyiza rwose ukuntu kiriri ko wajyaho n'ikigunguru kirimo gutembera ahantu ntabwo mututse murasa ibyubahiro ariko ntabwo ari uyu iki cyiza nyiduka bagendana cyangwa gupfuca narumiwe yewe ni wa mukobwa ikindi gifite cya kibya bindi ngo ni ikarito iki ntabwo bagenda abaswa bakwepye imisoro ya government baragenda bashinga imaduka y'amakarito birirwa bayazengurukana government yacaga gusoresha kikinya by'inyuma abaswa bastard ni umwana ise w'umuntu yatazwe bamwita bastard mu kinyarwanda ubwo ni iki harya nuko abenshi hano muri matimba rwose abakobwa basigaye babyara hano matimba basigaye bameze nk'umwavuga se umukobwa afite utwana turindwe yatubyaye icyumweru kimwe ese base ni bandi ngo ndibuka na nkongore harimo muri iyo kipe atazi umwana uwariwe iyo ugakora amakipe mbuyi twiti wanyamagabe ndavuga wanyamagabe na bitoko bitoko yararenganye shahu bitoko yararenganye ugeze bose usanga bamuzi mugenzi wabo wageze aho haba umuryango ntawe akigira uyu mukobwa arimo aririza nk'ushaka umugabo uriya bantu buriya nk'icya kugira gutya akegererwa n'ikigabo kimeze nka pipi ngo urebe ihangane si cyo kivuga wajya wo gifite amakara ashyushye kiri mu kanwa ihangane buriya ibintu byose tutarikemura ndavuga pipi nyakupfa avuga amagambo menshi sha uramuzi nawe ya data we yakubwira ati indege ejo tuzayikora njyewe ubwo ngiye gukora kamera iguruka mu kirere ikagenda nka rokobuteri ngiye gukora filime ndusha iyo yanga yakoze imodoka nzagura nimeze nk'iya yanga kandi ubwagendesha igiti cyarabyimbye umuvupu urasohoka umuvupu mu gitsindiro nyakwicwa n'ubururu warasohotse akakubwira ibintu nka miliyoni abagabo zaryamye nawe hey. Uzi ko buriya wagira ngo bari iwabo sha kandi banyoye inzoga tageti ubu ni mbi umusinzi arimo gufata tageti aje
ushobora kuba pima hano kareba hakuno bikakuyobera mubonye ukuntu mbigenje ni nk'abanyamirari cyapipa ejo bundi nagifashe kirimo gutereta umukobwa afite imirari igikobwa kirimo kwishyuza pipa amafaranga ngo mpereza kandi kirareba inaha kaho kareba hakurya filimi iraha umuntu kumbe atangiye nabo kwibaza nta musirikare uryama mujye mumbaza twebwe ndakubwiye aho twaciye twaciye mu matanura yakumuriro niyo mpamvu kuvuga ba pipi bayakuntu ryibariya ntabwo bagemba mbifitiye umuntu yaciye mu itanura ryakumuriro umukangisha izuba ngo ryatse cyane eske busa ubuyo ubwo narabutwaye tu ariko ugira ngo rega yewe urumva reka nicecekera ahubwo reba filime kicwe n'uburoro bazanye za jipe na za cross country izo modoka ngo ni amajipe ntabwo imodoka zose ari amajipe jipe ni imodoka yitwa jipe ni nayo yitwa jipe izindi ni imodoka ndende nk'uko bisanzwe ntabwo zitwa amajipe kumbe uko birimo kwigaba abantu hariya babibonye kare mubo bazanye madamu mu ruturo bamuhondagwesha dore ibikomere bareba mugenda nijoro ryose bamukurunze idi nayi swa madrushka cyando shako mugaba wawe ako man aba bana bagiye kumarana nk'abacyagihe mukire yazanye abapagasa amafaranga se ikintu ni nkanjye nyiri kubabwira Shaka kumkoko zufita menyo menshi mutamyo washe amenyo saragaragara bamuhondaguye kigabo kiri hariya sikutse abantu kwatwe kumwe wa mukobwa bafungura ireje ariko koko cheri buri he ukapfawe cheri nguo yaje yiruka ni rwaruka rwa muruturu baje kwiruka kugira bimenye ko rugiye kwivanga bakarurasa urajya wo kapfa bagaruka umukobwa afiwe yindi hakobwa singa matagisi yatwegera nimwe ntibuse ngo gatege ndi uzabana undi woka apfa were kagenda gi ariko shari woka hamba we just fucking edge of my fuck yakumwita yapfuye ubu mubare nk'umupfu abanyamijinya babaye benshi hari undi biciye umugore mugabo nawe fata imbunda nibagera ku bana bawe abana bafata mukabavu bapfa fuyatishuwe ibi byo niki ibintu by'ibirarane ni ikibazo niyo mpamvu abapagazi igihe mbishyura kare yaba bose bankongora uzababaze bacongo bariya bari ku muryango ba Oscar rugingo rw'impeke uri nuka nk'isekurume ishaje nayo kuzana namwishye buriya nuko kanyambuye kakagenda ndavuga agenda uzapfutyo yakuzagiye andi imyenda ibirarane ikadana urakabwiye yakuzangwa inupfu byupfa kubyinira abantu mbere yuko mbere mbasobanurira kati yanyishure inzara imeze nabi arani yagenda atyo ndavuga agenda uzarya n'umuswa yakuntu ryi asigatinya naho ndi mudamu apimye habishaho ubonye anapimye ubonye anapimye yabagore shani babishaho yatata bwe yewe data we hariya hantu nubwo utapfa yewe ya data we oya hariya nubwo utapfa urapfa ushobora no kuguma uri muzima ariko warapfuye urebe sinzi ibintu biturika ntabwo mubonye amaraso arimo araturika akava ari menshi bawuzuyemo ibintu by'amaraso mbega umugore wo kacu abagore barakapfa gusa atari bose umukecuru wanjye atarimo n'umugore wanjye abandi barakapfa muruto nibwo yaramuhabuye siba wambwa we nawe imbwa yarambiwe abana b'abantu baje bivanga no mu bana b'imbwa
imbwa zirarambirwe zibonye abana abantu bazivangamo aha n'abantu mwabaye muteko mutwivanzemo abana bimbwa umwana w'imbwa ra twiyamye abana b'abantu imbwa yababonye baryanye kuva kare irabona nabo bashaka kuyirya